ibigambo hurutura ngo abantu bazanga ngo muri space bavuga ubusa ngo afite amazina nka yimbeba ubwo ugiye kuri abantu bakora ama space nawe ndufite tsura nk'yimbeba tumuka muri space yange soka muri space yange niba zikorwa uraza kubyagira muri space ukora icyo uvuga ko zikorwa n'imbeba uyo ukatuka tuka abantu kava ko bako abatagaragara ngo bagagara amasuro y'imbeba ubwo nge nawe ndu iyo uvuze gutyo what do you mean mufite kibazo ki urakora iki muri space No. Byose babivugiye ariko se none umuntu nabonye banyereje bice by'ikiganiro ariko ubwanuka ari kuvuga ubwo busa kanze ngo tumure sikigawe ibintu ugenda bivuga mbabaye cyane nimwe murahe ku ma space narabivumbiye cyo barakimbwiye abantu mufite amazina abantu mufite ibyubahiro muri societe mwafashe ubuzina bw'abantu bubutazwe utuzina duto tumeze ukuntu tumeze nk'utwimbeba n'iki bigize gute kuri Twitter murara kuri Twitter space muri kumva ndetse muri no gutanga ibitekerezo byo gusebya gutesha agaciro abantu mugamije ngo murubaka societe niba amafaranga dukorera kuri YouTube amari byishimo niba amafaranga dukorera kuri YouTube amara umubabaro cyangwa se amara ahoza umutima yagura urupfu ibintu ugenda bivuga mbabaye cyane teragiye hari umuntu uragenda kuri gudefanda umushuti wawe sabe ntabwo bivuze kushobora kuza kuvuga ubusa ufata abantu ukabifatira uganda ngo bafite amazina nk'ayo imbeba dufite ku minota angahe umuntu aragenda akibaza nagitumwe nakivanyemo ntabwo njye bajya bamenyera my friend ntabwo ngo ariwe njyewe ntabwo bikundi wanjye ntabwo bikora nabonye ikiganiro ndumva ndumiwe ngo space ngo zikorwa n'abantu ngo bihisha ngo mazina nk'ay'imbeba wo kuri gudefanda sabe uri kuguru nibyo bikore ariko reke kuza kuntukaze kugana njyewe ntabwo ari byo satani ni umugome kabisa no umuntu araza kubyagira muri space gute kandi yavuze ko ari ko space ngo zivu ngo zisenye